What's up my people, how are you? Now my name is Kabera from Rwanda and here is International Cinema Service. I'm a programmer, Punisher. No, ne, I'm the boy aka Harmonize. Turabizi wemera umukobwa wacu, rero the queen, uramukunda, byatari. Ubundi, iyo ubonye amafoto ye ku mbuga nkoranyambaga, mu mubiri wawe, cyangwa muri wowe, wumva umeze gute? Ariko twizere ko ari za vibe zimwe zisanzwe pana izo mu buriri. None Tenisor aka Spectacula yema mbona wana dutakura, ubundi wowe undi mwana umeze gute? Ehe, nta nubwo ukunda umwana umwe, ahubwo shyira hamwe ry'abana na wowe na Harmonize, mwese mbasize mu gatebo kamwe toka. Atakeni so ibyo ngibyo tubyihorere, ariko mfite amakuru atariho ivumbi ngo wowe na Harmonize kumukunda abana bateye nk'igitunguru, nawe urabizi ubundi ibyo bintu nibyo? Yes. Okay, byiza. None se Harmonize, iyo ubonye bipe imwe yagero the queen, ubundi umusubiza iki? Ndumva warakataje pe kuraje. Atakeni so ko watubwiye haruguru ngo urya ibyana byiza, ubundi ubifatishije ubibwira iki? Ese ubwo ubona izo mbaraga zibikora? Sha, nawe kuraje pe, nge narumiwe. Murakoze. Hola hola guys, mwakoze kureba ino video. Ni video challenge y'indirimbo nziza cyane bita One More Time y'umuhanzi bita Kinisoro ari kumwe na Harmonize. Murumva ewana ni indirimbo nziza cyane. So ni indirimbo basohoye audio yayo hanze, none bayikubitiye video yayo hanze igiye gusohoka mu kanya gatoya. Mugende kuri platform ziwe umurebe ni saa tanu. So guys, rero ni indirimbo nziza cyane iri kuri EP ya Kinisoro yakubisanze bita Strong Than Before. Ni album ye nziza cyane, mugende mwirebe munamuzamurire. None muhita mugaruka kuri Kabera series. Ikintu cya mbere, like, comment and share, ibyo byose birakenewe. Kandi guys, ikindi kintu utibagirwa, remember to subscribe mu kandi sub mutwemere, buri kantu kose kagezweho ni kuri Kabera series. Challenge za mbere riri zambere.